Twongeye kubasuhuza abantu bacu rwose, mudahwema kudushyigikira muri one of the known. Nkuko umenyereye njyewe rero ndi James Kabandana. Niba utarakoze subscribe, kora subscribe, like ndetse ujye ukunda no gukora share utuntu tw'ubwenge mbaha ntitukakugarukireho wenyine. Uyu munsi rero nabateguriye akantu keza mana yanjye. Niba utari umukire rwose cyangwa utiyumva nk'umusirimu, nushaka ibi bintu bivemo iki kiganiro rwose, nushaka niba utari umusirimu cyangwa wumvira umuntu w'ubwenge umunyabwenge ushaka kumenya utuntu tw'ubwenge nk'utu ngutu, iki kiganiro si icyawe. Ariko ntacyo, gumaho gumaho rwose twigumanire. Ushobora kuba utari umusirimu cyangwa utabyiyumvamo, ariko ndabizi numara kucyumva rwose uraza kuba wumva ushaka kuba umusirimu. Aho uraza kuba umusirimu, bibutsa ko kuba umusirimu atari ukugira amafaranga akavagari, kuba umusirimu ni mu mutwe inshuti yanjye. Uyu munsi rero ngiye kukubwira impamvu abantu benshi bakunda kubana n'imbwa mu miryango yabo, rimwe na rimwe rwose bakabana mu nzu bonyine, aho kugira ngo yadopte cyangwa ahamagare n'inshuti ziwe akaba yakishakira imbwa bakabana. Muri make bundi hari abantu barutwa n'imbwa. Ubundi imbwa ni inyamaswa zinyimbaraga kandi cyane, aho zishobora no kuba zitinywa n'abantu benshi ndetse n'izindi nyamaswa. Ariko wakibaza ngo kuki tubona abantu benshi bazitunga mu ngo zabo? Ibi ni ibintu wakibaza. Duhereye ku mpamvu ya mbere rero, mu mpamvu icumi ngiye kubagezaho, harimo ko imbwa ziba hafi y'abantu, binarema ubucuti hagati yabo. Ubwo ni ukuvuga kwa kundi imbwa hagati y'umuntu n'imbwa hashobora kuremamo ubucuti kubera umwanya munini zimarana n'abantu. Ikindi kandi imbwa zo abantu bakunda kubona abantu bishimye, abantu ntabwo bakunda kubona abantu bagirana ibibazo. Urebye ku ruhande rwawe, ushobora gusiga ushwanye n'umuntu mubana cyangwa se ntihagire ibyo muhuza, rimwe na rimwe akaba yanagira n'imico mibi, cyangwa nawe ushobora no kugira n'imico mibi, nawe ushobora no kugira n'imico mibi, bikarangira rero kubana hagati yanyu bibagora. Bitandukanye cyane rero n'imbwa, kuko imbwa yo rwose ntabwo ibizi ngo runaka agira imico mibi. Buri imbwa ni iya bose, ushobora kuba ufite imico mibi ukayigira nyine ukagira iyo mico mibi, ariko imbwa yo yikubonye nyine ntabwo ikubonamo imico mibi. Gusa iyo ugira imico myiza uhuza nayo cyane. Imbwa zikunda abantu bagira imico myiza kandi bazitaho. Ibyo rero ko kubana n'imbwa, kumenyerana biri mu bucuti bwayo n'umuntu. Yego, iyo ni imwe mu mpamvu za mbere. Impamvu ya kabiri rero ngo imbwa zifasha kuzamura amarangamutima y'abantu. Ku bantu benshi b'abakozi bakunda kuruha cyangwa se kunanirwa, abagira stress na za depression cyangwa kwiheba bikabije, ngo iyo bafite imbwa ibi biragoye, kuko iyo bahuye nayo birashira cyane iyo bari gukina nayo. Bimwe mu bibazo ubu ngubu bibangamiye isi bitewe n'aho isi iri kugana, nuko abantu benshi bakunda guhura n'ibi bibazo. Abantu benshi bahura n'ibibazo bya stress, bakunda kunanirwa bitewe n'utuzi dusigaye turiho, haba kudukora amasaha menshi, ubuzima bugoye. Ibyo byose bishobora no gutuma umuntu yagira depression. Ku bantu bafite imbwa rero, hano bigaragara yuko biboneka gake cyane, aho imbwa iyo zabakundiye rwose bakina nazo, cyangwa se iyo bazibonye bumva bishize. Kumva ko ku rundi ruhande imbwa ni n'umuti. Ikintu cya gatatu rero
nuko ngo imbwa yizerwa cyane kandi ikarinda abantu. Imbwa ni inyamaswa ikunda nyirayo ariko cyane ikaba yanakemera gutanga ubuzima bwayo. Ndi kuvuga imbwa ni inyamaswa ishobora kuba yakemera igapfa, igapfa iri kurwana kugira ngo irinde nyirayo. Ibi bituma rero umuntu yitunze aba yishimiye kandi rwose akumva atuje ari kumwe nayo. Imbwa ni inyamaswa ikunda ba nyirayo, ikunda abantu. Rimwe na rimwe rero ntabwo zikunda kubona abantu barengana. Uri ufite imbwa ugashaka kubabaza nk'umuntu, iri kubibona yo akenshi na kenshi ntabwo ishobora nahingiye kuvuga ngo kwicara hamwe. Akenshi na kenshi ubona yuko hari ukuntu ishobora kugukebuka kenshi nubwo itakurwanya, ariko ishobora kukwitegereza kenshi cyane. Rero hari urwego ugeraho ikaba yanagusimbukira ahubwo kugira ngo iguteshe uwo muntu. Imbwa, tugiye ku cya kane, imbwa ku bantu bakunda gukora imyitozo ngororamubiri cyangwa kugenda n'amaguru. Imbwa ishobora gutuma bagenda n'amaguru kandi ugakina nayo ntubirambirwe cyangwa ngo ugire ubunebwe. Urugero, buriya umugabo uzwi cyane mu bintu bya ruhago, nanjye mwemera kubi uyu munsi rwose akantu twaganiriyeho karakubiye. Uyu mugabo yitwa Messi. Iyo atari mu myitozo n'abandi bakinnyi, igihe ari mu rugo abakina n'imbwa ye. Abahanga bavuga ko ibyo byongera ubuzima bwiza aho umuntu ukora imyitozo ngororamubiri anayikora yishimye rwose. Ni ukuvuga ngo amesi buriya turiya ducenga bakubita abantu uturobe n'uduki twose, uzarebe no mu tuvideo, ari utuvideo two twa kera bari gukina n'imbwa, ariko ubu ngubu batiye Gomesi baraje abari gukina nabo, ariko n'ubundi n'imbwa yabo iri hafi aho ngaho bose barakina. Tugiye ku mwanya wa gatanu kandi, ngo imbwa ngo yigisha gufata inshingano. Umuntu we cyane cyane niba uri umusore ukaba utagira inshingano kandi ufite amafaranga, ntabwo imbwa ubundi itunga umukene. Oya, nyine n'imbwa rimwe na rimwe bisaba yuko nayishakira n'ibyo kurya, ntabwo imbwa rero itunga umukene. Niba rero uri umuntu utajya ufata inshingano, aka kantu ugashyire mu mutwe. Iyi ni ingingo ya gatanu, imbwa ngo yigisha gufata inshingano. Ikintu wamenye ni uko imbwa yigisha abakuze cyangwa abana kwita ku bantu. Ni ukuvuga hari umuntu akenshi na kenshi uba utita ku bantu. Aha rero imbwa, iyo umuntu agize gutya agahura n'imbwa, ishobora kumuzamurira ikigero cye cyo kwita ku bantu, icyo bita gukeyaringa. Ibi rero biba birimo kwita ku bantu, ubwo ni ukubatega amatwi no gufata inshingano ku bintu bimwe na bimwe bifatwa nk'ingirakamaro mu buzima bwa muntu. Ikintu cya gatandatu ni uko imbwa izamura urwego abantu basabanamo n'abandi, cyangwa icyo twita social interactions. Ibintu byumve neza kuko ni ibintu byiza cyane. Niba wajya kubona abantu batunze imbwa ugatekereza ko ihari nta mumaro cyangwa ariyo kurinda urugo gusa, utu tuntu natwo utubike ku ruhande. Ku bijyanye n'uko imbwa ifasha abantu kuzamura urwego rw'uburyo basabanamo n'abandi, rero ibintu bituma abantu benshi bahura iyo batemberanye n'imbwa zabo, bakaganira hagati yabo, rimwe na rimwe hashobora no kuvuga inshuti. Akenshi na kenshi ariko ibi ngibi sinzi ko mu Rwanda bikunze kuhaba, kubera ko mu Rwanda se hari ahantu hitwa dog park,
ni ukuvuga n'ahantu imbwa zihurira zikigishwa imikino imwe n'imwe, uzabibona hari n'amashene kuri YouTube amwe n'amwe rwose agenda abyerekana, imbwa zigatozwa zikigishwa ku buryo no mu rugo iyo hari usanga hari umuntu ufite imbwa ariko akajya yibwira ngo akaba yituma nk'igihe atetse ikagenda ikamuzanira nk'ipano ikamuzanira icyuma ibintu nk'ibyo ngibyo. Ku mwanya wa karindwi rero ikindi kintu cy'ingenzi wagenderaho mbere y'uko wagenderaho kugira ngo ube watunga imbwa mu rugo ni uko imbwa ifasha ku buzima bwo mu mutwe, icyo twita mental health. Bivugwa n'abahanga ko guhura n'imbwa kenshi cyane bizamura umusemburo wa oxytocin. Uyu ni umusemburo rero ugabanya stress ndetse ukongera akanyamuneza. Ni ukuvuga nyine umuntu ubana n'imbwa kenshi na kenshi amara umwanya munini aseka kubera ibyo ikora, kubera ibyo ikora, udukino zikina, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ku mwanya wa munani ni uko bituma umuntu abaho ubuzima bwisubira, icyo bita routine cyangwa habit. Aha harimo na bimwe byo gufasha inshingano twabonye hari haruguru. Kwiyitaho ibi twabigereranya n'uko iyo utemberana n'imbwa muri weekend ujya kugura ibyo zirya buri cyumweru, yongera ko usanzwe ugerageza ibintu warangiza ukabireka. Ibi bituma rero iyo ufite imbwa ubiha umurongo ukajya ubikora bihoraho. Ni ukuvuga hari nk'umuntu kenshi na kenshi rimwe nibwo nigeze kubyumva mu kiganiro cya Dashim, niba ushaka ari nk'umuntu utangira nk'umwaka akavuga njye nzajya nkora siporo kabiri mu cyumweru, nzajya njya koga rimwe mu cyumweru, ahangaha yajemo ibyo koga ariko bafite amafaranga, kuko niba ntayo ufite wowe ujya ukora siporo gusa. Nabwo kandi wibuke gushaka n'icyo kurya, ntabwo siporo ikorwa n'umuntu utarya namwe nyamuna utazagwa mu muhanda. Aha rero icyo ndi kuvuga ku byo Dashim yavuze ni uko umuntu udakora siporo nako ku muntu wihaye intego runaka z'ibintu ashaka kujya akora iminsi irindwi igashira ari kubikora neza, iminsi 20 n'umwe ishize ari kubikora neza, haba hari amahirwe menshi y'uko ibyo binazabikomeza. Ariko aha nicyo bari gusobanura ni uko hari abandi benshi binanira gusa bakerekana yuko ushobora icyo gihe nyine ni wa wundi ujya muri siporo cyumweru kimwe cya kabiri bikaba biranze umwaka ukaba urangiriye aho ngaho. Ku muntu utunze imbwa rero niba we akenshi yihaye intego akavuga ngo buri kenshi nzajya ngendana n'imbwa yanjye tujyane muri siporo, nzajya njya kuzihahira, nzajya njyana n'imbwa yanjye ahantu cyangwa se ibintu nk'ibyo ngibyo, ibi biramufasha kuko bimwongerera ibyo twita rutine cyangwa habit y'ubuzima bwisubiraho, kubera ko igihe cyose iyo wa munsi ugeze aravuga ngomba kujyana n'imbwa muri siporo kuko wenda yaruhutse akabikora nyine yumva ari ibintu byoroshye kuri we, ni nako bimufasha bikanamufungurira no mu buzima bwe busanzwe uburyo azajya akoramo ziriya muvuma cyangwa igihe niba ari n'ibindi niba ari gushaka kwiga akaba yajya kwiga akazajya avuga muri iki cyumweru nzajya njya kwiga ahantu nzajya niga ibintu n'ibi, bigatuma bikora ku buryo buhoraho. Tutarambiranye reka tujye ku mwanya wa cyenda aho tuhasanga ko gutunga imbwa bigabanya umuvuduko w'amaraso ndetse no kuba
warwara umutima. Kakantu karakomeye. Zimwe mu ndwara z'ubu ngubu usibye ko hari no gutera n'ibyorezo byinshi bitandukanye. Harimo nuko abantu benshi ba cyane abageze mu myaka y'ubukuru ariko n'abato barimo dufite ikibazo cy'uko abantu benshi bari kurwara indwara zitandura. Harimo izi ngizi z'umuvuduko w'amaraso ndetse n'iz'umutima n'izindi zimwe na zimwe ziterwa n'amastress n'ibindi bitandukanye. Dukurikije uko twabonye imbwa zigabanya stress rero, ni nako bigabanya ibyago bya cardiovascular, iyo ikaba ari nayo igabanywa na siporo cyangwa n'imyitozo ngororamubiri. Kandi twabibonye ko imbwa ishobora kugufasha kuba wakora imyitozo ngororamubiri. Niba uri kubyumva aka kantu ntako abasirimo gashyire ku ruhande. Iyi ndwara rero yitwa cardiovascular ni indwara y'imitsi tujye twita rubagimpande. Uzakunda kumva cyane cyane abantu bakuze rwose ajya kwa muganga bakamuha udusandari turimo utuntu tujombana, rimwe na rimwe yicara akavuga ati ikintu kiramfashe mu rubavu rumwe gihingukira mu rundi. Ngayo nguko ku mwanya wa cumi hari ibyiyumviro bitandukanye ariko bifite ibisobanuro kandi byuzuye. Ni ukuvuga ngo icyo bita amarangamutima ariko afite igisobanuro ku buryo bwuzuye. Harimo kwitabwaho. Ino ngingo ya cumi yo ijya guhura n'izindi twagiye tureba. Ibi birimo kwitabwaho harimo kumenya ibyiyumviro byawe, aho ushobora kuba wagaragara nk'umunyabwenge, nk'umunyabwoba, aho ushobora kuba wagaragara nk'umuntu wishimye. Ibi byose rero bibana n'imbwa ni ibintu bizamuka cyane, harimo bigufasha kumenya niba uri kumwe n'abantu wakitwara gute. Ibyo byose birashoboka. Ikindi ku bantu rwose bagira agahinda gakabije, ku bantu bakunda kwiheba, niba uzi ko hari umuntu umeze gutyo, genda ucirire akabwa ukazane mu rugo. Ntawamenya ashobora kuzakina nako akongera akaba umuntu usanzwe akareka kwigunga. Iyi ni one of the known rero nabagezagaho. Nge ndi James Kabandana. Niba utarakora subscribe mu minsi iri imbere rwose ndaje mbaho utuntu dushya kandi twiza. Urakoze cyane. Imana ikomeze ibarinde. Ciao.